Ubu ni ubuhanga buhambaye, ubuhanga butari ubugwari, uburyo bakoramo ji mu buryo burambye, uburyo bw'umwihariko, uburyo bukomeye, uburyo ushobora gukora ji ukoresheje mashini. Twari twaberetse uburyo wakatamo imbuto kugira ngo imashini yawe ukoresha uyirambane idahita igira ikibazo bitewe n'uburyo uba wakasemo imbuto. Ntabwo imbuto bazikata uko biboneye, twaberetse inanasi uko uyoza, inanasi iyo wayogeje ukayikata, twabonye uburyo ukuramo imigongo yo hagati kuko ntabwo uyikata yose uko yakabaye ngo ushyire muri mashini kuko bishobora kukwangiriza blender yawe. Iyi ni imashini yabigenewe gukora ji z'umwimerere, ji nziza, imashini isya imbuto zitandukanye, imbuto izo arizo zose ushobora gushyira muri blender ukibonera umutobe mwiza w'umwimerere. Tubereka uburyo ushobora gukata imbuto ufite ugiye kuburendinga kuko utazikata mu buryo busanzwe bigira umwihariko, ariyo mpamvu tubereka iyi videwo tubereka kugira ngo mujye muyikurikira muyirebe muyirangize. Iyi videwo muyirebe yose uko yatangiye muyigeze ku iherezo, mwirebere uburyo bakata inanasi bakayitegura neza bakayikata mu buryo bw'umwihariko, bakata muri size ntoya kugira ngo blender yawe idahita igira ikibazo. Ibi rero iyo wabikurikiranye waguze blender umarana nayo igihe kinini cyane uko uyikoreshamo imbuto zitandukanye. Aha ngaha twamaze gukata inanasi twayiburendinze, iyi ni umutobe twakuyemo, urabona ko ari umutobe wagira ngo ni ikivuguto rwose, ni ji itavangiye usibye amazi twashyizemo makeya kugira ngo imashini ibashe kuyibyazamo umusaruro w'imbuto mwiza. Uyu ni umutobe mwiza utagize ikintu na kimwe, twashyizemo amazi make cyane kuko iyo udashyizemo amazi birafata bikaba nk'ibivuguto, ntabwo iba ushaka, ntabwo wabasha kuyiyungurura, ntiwabasha no kuyisya, ariko iyo ushyizemo amazi make imashini ihita iyisya vuba, noneho ya mazi agahinduka umutobe bitewe n'imbuto washyizemo. Aha ngaha rero mukurikire videwo murebe ukuntu byose bigenda bimeze.